Natanze amabwiriza ko mu kwezi kwa karindwi Interahamwe zigomba kuba ziri mu makomini yose. Nahamagaye abakozi bacu ba mu maperefegitura ngo bazabivugane n'abaperezida ba MRND mu maperefegitura. Dufite uburyo tuzabafasha, ndashaka kandi ntagomba kuvuga hano, ku buryo mu kwezi kwa karindwi Interahamwe zizaba ziri hose. Amwe mu mashyaka yarwanyaga Habyarimana kubera gushyira imbere inyungu z'amoko yacitsemo ibice. Ubwo nibwo havutse icyiswe Hutu Power yashyiraga imbere inyungu z'Abahutu. Umva ibyo Karamira Froduard wari visi perezida wa MDR yavuze. Twavuze neza ibyo mugomba kwirinda. Muzirinde kurwanya undi Muhutu. Twaratewe, ntitugomba kwitera natwe. Dukumire umwanzi ushaka kutwambura ubutegetsi. Hutu Power, MRND Power, CDR Power, MDR Power, Interahamwe Power, JDR Power, Abahutu bose turi power. Bagosora wari umuyobozi w'ibiro bya Minisitiri w'Ingabo yavuze ko agiye gutegura imperuka. Umusaruro wavuye muri iyi politike n'ibitekerezo by'aba bayobozi ni jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994 mu Rwanda, igahitana abarenga miliyoni. Kambanda Jean wari minisitiri w'intebe wa guverinoma y'iyisi y'Abatabazi niwe watangije igikorwa cyo guha abaturage imbunda zakoreshejwe muri jenoside yakorewe Abatutsi. Intambara turwana ni iyanyu mwese, kuko mwabonye abantu bakuye mu byabo. Ntabwo baje Inkotanyi zishaka ubutegetsi gusa, namwe zirabashaka, zirashaka kubamarira ku icumu, kuko aho zigenda zizenguruka hose, mu Mutara, mu Bugesera, Ikibungo, muri Gitarama, mubona ko abaturage bagenda bahunga, abadahuza zikabica. Mugomba no kumenya kwirwanaho. Niyo mpamvu twasabye ko abaturage batozwa ibya gisirikare, bagashirika ubwoba, bakubita isasu ntubundi. Imbunda ntikomeze kuba iy'umusirikare gusa, ngo nuyibona ukuka umutima ugire ngo irirashisha. Ntabwo imbunda ari umusirikare gusa, umuntu wese ashobora kugira imbunda ye. Barasa nawe ukaba barasa kuba ufite iyawe, nanjye mba nyifite buri gihe ngiyi. Gutinya none se ziriya nsoresore z'Abatutsi bagiye muri FPR mubona babarusha iki? Babarusha ibigango? Babarusha imbaraga se? Babarusha ubwenge se? Icyo babarusha nuko babarusha imbunda, bakarasa baraso ubwo ukagira ubwoba. Nawe uyifate uyige, nta buhanga buhanditse bubamo, narasa nawe umurasa, kuko tubarusha ubwinshi tuzabatsinde, kandi ndemeza ko tuzabatsinda byanze bikunze. Niyo mpamvu nk'uko mwabyumvise twakomeje kubizeza ko intwaro z'abaturage zizaza. Ubu zatangiye kuboneka, ejo iza mbere zaraje, ndumva atari ibanga. Izaje ejo tuzaziha bari abitoje bari kumwe ku rugamba hamwe n'ingabo, nitubonaho nkeya duhera abaturage kugira ngo batangire bitoze. Ariko noneho iz'abaturage zo ziri mu nzira. Niyo mpamvu nemeza ko muri ya minsi nababwiye tuzaba twatsinze, kuko icyo baturushaga si izo mbunda. Ubwo natwe tuzifite rero, kandi nkaba narabonye twarashiritse ubwoba, ntibahagarare duhangane. Tubahaye iminsi gusa 10 yonyine, twirinde kujya dutanga amatariki, ko twasangaga tudafite ibikoresho, tudafite n'ubushobozi. Ariko noneho twiyemeje gutanga amatariki kugira ngo nabo bumve ko tudashobora gukomeza kwirukanka. Njye numva kuri radiyo bavuga ngo nzakomeza akarago ngo ngenda ngenda, ndagira ngo mbamenyeshe ko noneho nzasubira i Kigali nkahangana nabo ndi i Kigali. Ntaho nzongera kujya ahandi hatari i Kigali. Naho Sindikubwabo Theodore wari perezida wa leta y'iyisi y'Abatabazi yakanguriye Abahutu bari bataritabira gukora jenoside guhita bayitangira. Umenya hari mutarumvise amabwiriza twatanze, cyangwa se mwarayumvise mwanga kuyashyira mu bikorwa. Ba ntibindeba, abadashaka kurangiza inshingano zabo, abashaka kurebera mu gihe abandi bakora, abashinzwe kubadukiza bagire vuba. Kugira ngo abafite ku mutima ubushake bwo gukora batangire akazi. Bavandimwe, nagira ngo amagambo tuyahinire aha, kandi nagira ngo mbibutse kujya musobanukirwa neza ibyo tubabwira n'impamvu tuba tubivuga gutya. Nimuve mu rwenya n'imikino, ahubwo mutangire akazi.